twongeye kubashimira inshuti bakunzi bacu bakurikirana ibiganiro byacu bya buri munsi, ndetse abakunzi bacu bakomeje kugenda batwongerera courage batubwira bati nibyo ibikorwa muri gukora ni byiza, muri kudufasha, muri kutugira inama. Abakunzi bacu rero aho muri hirya no hino, haba abadukurikirana kuri channel yacu ariyo yingi ya Gena Akimana Official kuri YouTube channel, abadukurikirana ku mbuga nkoranyambaga zigiye zitandukanye za Twitter, za Instagram n'ahandi henshi, turabashimiye. Bari mu gihugu, abari hanze, abagenda batubwira ngo ibikorwa muri gukora, inama muri kutugira, nimukomerezaho ibyo mwandika, nimukomeze mwandike. Ndetse hari n'abakomeza kutubwira bati mbese iri terambere ko mbona muri kurivuga muzakomeza murivuge. Ndagira ngo mbamare impungenge, nta bindi bikorwa bindi tujyamo cyangwa se dutekereza kujyamo, ni ukuvuga n'ubundi kwiterambere, kuko niryo turi domaine muri iryo. Ngira ngo tubaye tubuze ngo tujye gutegura ibindi biganiro bijya ku bindi, twaba turi kubeshya cyane ko dushaka kugira ngo dufokasinge ku iterambere. Ndi gukunda cyane abantu muri no generation tugezemo, yaba abateye imbere n'abadateye imbere, cyane ko n'abadateye imbere ubona ko bafite umuhate, bari kwifuza kugira ngo nabo batere imbere, bafite ayo matsiko, bafite curiosity, bakora iki kugira ngo bave muri ubwo bukene, baragira bate kugira ngo nabo batere imbere. Rero natwe nta gutezuka, turifuza kugira ngo dukomeze tugire inama abo bantu, ndetse twubake cyangwa se dutangire kuri fondation cyane, twibande cyane kuri aba bantu bifuza kugira ngo batere imbere, kuko abamaze gutera imbere bo ntekereza ko bamaze kugera iyo bajya, bamaze kugera hashimishije. Twibande cyane rero kuri aba bantu nabo bifuza kugira ngo bagire aho bagera, cyangwa se bava aho hantu habi. Bamwe muri iyi minsi bagiye bafite confusion, bavuga bati mbese ibihugu bimwe na bimwe bikiri mu nzira yo hasi, cyangwa se bitaratangira no gutera imbere, ko usanga bafite ikibazo cy'imirire mibi, ko usanga abana benshi bafite ikibazo cyo gupfa, bagwingira, bimeze bite, batazi mbese ubundi imirire mibi niki. Twifuje rero kugira ngo uyu munsi mu iterambere cyangwa se mu rugendo rwa development tugerageze gusobanura mbese ubundi imirire mibi niki. Munyemerere mbanze se nkaho nsobanura ubundi imirire mibi. Hari abantu benshi bajya bavuga ngo imirire mibi nuko wariye ibiryo kurya bibi, nuko wariye ibiryo bikeya, nuko wabibuze, nuko wabibonye urushye. Hoya, imirire mibi akenshi ni ukurya nabi koko nkuko babivuga, ariko ntabwo ari ukurya nabi kubera yuko wariye ibiryo bike, si ukurya nabi kubera yuko wariye ibiryo bitarimo intungamubiri gusa. Oya, icyo ni kimwe muri byo, ariko ubundi hari igipimo kigaragaza neza uko imirire mibi ipimwa, cyangwa se uko imirire mibi tuyimenya. Ubusanzwe imirire mibi, umuntu uwo ari we wese uzakurikirana ikiganiro, nifuje kugira ngo dusangire uko yamenya mbese ubundi igipimo cye cyo mu mirire mibi, cyangwa se ahagaze ate mu mirire ye. Dukoresha rero formule bita BMI, cyangwa se Body Mass Index, aho buri muntu wese ahari yakoresha uburyo bworoshye akamenya nimba ari mu mirire mibi cyangwa se ameze neza mu mirire. Iyo formule rero bita Body Mass Index, dukoresha ibiro by'umuntu, tugakoresha n'uburebure bwe gusa, hanyuma tukamenya ngo uyu muntu ari mu mirire mibi cyangwa se uyu muntu ahagaze neza mu mirire. Iyo formule dukoresha ibiro by'umuntu, aho dufata ibiro umuntu apima, tukagabanya uburebure bwe, dufashe ubwo burebure tukabushyira okare cyangwa se square, tukabukuba inshuro ebyiri. Munyemerere mbisobanure neza. Ndatanga urugero. Nimba umuntu afite ibiro 60, akaba afite uburebure bwa metero 1.70, afata metero 1.70 agakuba metero 1.70, hanyuma icyo abonye akaza gufata 60 akakigabanya. Icyo gihe rero igisubizo abonye areba ko kiri hagati ya 18 kugeza kuri 25. Icyo gisubizo rero iyo kiri munsi ya 18, bigaragaza ko imirire yawe ari mibi, ku buryo ki urimo urarya ibiryo bidafite intungamubiri cyangwa se wanabibuze. Hanyuma iyo igisubizo ubonye kiri hagati ya 25 kugeza kuri 29, icyo gihe tuvuga ko urimo urarya ibyo kurya bifite intungamubiri nyinshi, ugerageze kugabanya. Hanyuma iyo igisubizo ubonye kiri kuva kuri 30 kuzamura, tuvuga ko warwaye indwara bita obesity cyangwa se umubyibuho ukabije. Rero mu bihugu bimwe na bimwe
harimo abantu bajya bagira confusion bagatekereza ko imirire mibi ari cya gihe wabuze ibyo kurya cyangwa se cya gihe wariye ibyo kurya bifite intungamubiri nkeya. Oya, no kurya ibyo kurya byuzuye intungamubiri kandi byinshi bidapimye bizatera imirire mibi, ndetse binatera na ya ndwara twita obesity, kandi tuzi neza ko iyo ndwara ari indwara mbi ndetse iri guhitana abantu benshi. Rero imirire mibi ni iki? Imirire mibi ni igihe icyo ari cyo cyose wafashe ibyo kurya bishobora kuba bike cyangwa se bikaba byinshi, bikazatera ingaruka ku mubiri, kubera yuko byabaye byinshi, hanyuma mu kuba byinshi umubiri kubyakira byawunaniye, cyangwa se byabaye bike, bityo uraza kurwara indwara ya malnutrition ariko ishingiye kuba ibyo kurya wabonye bikennye cyangwa se ari bikeya. Rero ubusanzwe malnutrition cyangwa se imirire mibi ni ikintu kimwe kiranga ibihugu bikennye. Tuvuga ko ari malnutrition kubera yuko ari za mpamvu ebyiri, byaba ibyo byabaye bike cyangwa se byabaye byinshi, za ntungamubiri zabaye nyinshi cyangwa se zabaye nkeya. Rero ugereranije kureba iki kintu kimwe cyugarije abatuye isi, cyane cyane bya bihugu byacu dukunda kuvugaho mu biganiro tujya tugira, mu bitabo twandika twita least developed countries, iki kintu kibangamira cyane cyane uhereye ku bana, aho rimwe na rimwe tujya tuvuga ku ndwara abana bacu bakunda kurwara, indwara za bwaki cyangwa se kwashiorkor, tukavuga kuri marasmus. Ubusanzwe indwara ya kwashiorkor ni indwara y'ubwayo iterwa no kubura proteine cyangwa se ibirinda umubiri, bigatuma umwana urwaye iyo bwake idashobora no kubyibuha rwose, ukabona yabyibushye ariko akabyimba amatama, ukabona umusatsi wacuramye, kuburyo ushobora no kumureba ukagira confusion ise kumwana abyibushye atananutse kandi akaba ari mu mirire bimeze bite. Bivuze ngo yari ibyo kurya ariko nta proteine cyangwa se nta byubaka umubiri birimo. Kwivura rero nta bindi, ni ugushaka ibifite proteine, ni ugushaka ibyo kurya bigiye kumufasha kugira ngo bimuhereze ya proteine abura. Hari n'indi ndwara abantu bajya bakunda kugira confusion bita marasmus. Iyo ni ukubura energy cyangwa se kurya ibyo kurya bitarimo energy, aho umwana ananuka cyane, akeneye ibyo kurya, yabuze ibyo kurya bimwongerera imbaraga mu mubiri we. Rero hari nubwo umwana agira ibyago cyangwa se umuntu wese ashobora kugira ibyago akarwara indwara iterwa n'icyo twita protein energy malnutrition cyangwa se PEM. Bivuze ngo yabuze proteine, yabuze energy mu byo kurya, bityo uzamubona, ushobora kumubona ananutse ariko yabyimbye amatama, ushobora kumubona yabyimbye amatama ariko arwaye na marasmus, nta energy cyangwa nta byongera imbaraga afite mu mubiri. Ibi rero byose kubitereta cyangwa se kubyitaho tukabivura ni ugushaka indyo yuzuye. Gushaka indyo yuzuye rero ntago twabivuzeho, ntago ari ugushaka za proteine cyangwa se za kurya za nyama nyinshi, ko nabyo bizatera ikindi kibazo, ahubwo no gushaka uburyo ki tumenya twese BMI, tukamenya mbese ubundi malnutrition yanjye ihagaze hehe, imirire yanjye imeze ite. Bityo rero nibyo tugiye kugaburira umwana tukareba ko tutari buze gukora over cyangwa tutari buze kumugaburira noneho byinshi bibuze kumutera umubyibuho ukabije cyangwa se ibyo twita obesity. Rero ubusanzwe iki cyari kimwe mu characteristic imwe iri kuranga cyangwa se igiranga ibihugu bikennye cyane. Gusa akenshi iki kintu gishingira ku bintu bigeze kuri bitatu, ariko munyemerere nkunde kuvuga cyane ku bintu bibiri. Mpere ku kintu abantu benshi batajya bumva cyitwa ignorance cyangwa se cyitwa ubujiji. Ni byiza koko ushobora kuba ufite muri frigo ufite ibyo kurya bigiye bitandukanye ariko utazi kubitegura, n'ubundi ntibibuze kuza kurwaza bwaki cyangwa se kwashiorkor cyangwa se marasmus. Rero ushobora no kuba ufite inkoko 5 zose zitera amagi, ariko ukajya ufata ayo magi ukayajyana ku isoko, aho kugira ngo ufate byibuze igi rimwe uriho umwana abone za proteine, abone bya bintu bitunga umubiri, ukagurisha ayo magi ukajya kugura ibijumba. Icyo gihe ntago tuvuga ko ari poverty, ntago tuvuga ko ikibazo uyu muntu afite ari uko adafite ubushobozi, ahubwo ikibazo ni ignorance, n'ubujiji afite muri we, aho atekereza ko mu bijumba ariho umwana agomba kuvana ubuzima. Ibyo bigatuma ibyiza ari buze kubigurisha. Cyangwa se ikindi kintu kiri muri ignorance, mu bujiji bwugarije abantu hirya no hino ndetse banishoboye,
ni uko batazi gutegura ifunguro ryabo rya buri munsi. Beta afite ibyo kurya, afite ibyo kunywa, afite izo mbuto, ariko atazi ibikeneye mu mubiri we. Ibyo bikazatuma n'ubundi atari buze kubura kurwaza za ndwara n'abakene barwaza, ndetse bo iyo wanarwaje biba bibi kurushaho, kuko kugira ngo uzavure umuntu ubyibushye cyane biragora. Indwara ya obesite igora kuyivura kurusha kuvura kwa shirokoro. Rero icyo kintu ni kimwe mu cyugari muri characteristics zugarije abatuye muri ibi bihugu biri muri least developed countries as categories. Ariko na poverty nyirizina nacyo ni ikindi kintu. Hirya yo kuvuga ngo ni ignorance na poverty, kubura noneho ibyo kurya bya nyabyo, ukaba udafite icyo ugaburira abantu. Ariko ntekereza ko muri development journey cyangwa se muri urugendo rw'iterambere, abantu bari kurushaho kugenda batekereza ubusanzwe banafokasinga kuri agriculture kugira ngo bihaze mu biribwa. Mbere ya byose, mbere yuko tuvuga ngo iterambere ryaje mu gihugu, nuko tubanza gutekereza ko ibiribwa abaturage biri kubageraho cyangwa se bari kubasha kubona ibyo kurya. Nabivuzeho muri cya gitabo nanditse bwa mbere, nishe governance and third line in the least developed countries. Mvuga ku kijyanye n'ubuhinzi. Naravuze ngo ibihugu bikeneye iterambere biri hasi, si uko bidafite ubutaka, oya, si uko bitanahinga, ahubwo bifite ikibazo cy'uko imihingire yabo iri muri subsistence, cyangwa se bahinga kugira ngo bibonere bya bijumba byo kurya. Akenshi banahinga kugira ngo babone ibya biryo bidasaza nk'ibijumba, ariko atazi kubitegura kugira ngo bize gutunga umubiri. Rero tugiye gutekereza ko tugiye kurwanya ubukene kugira ngo tubone muri household development, babone ibyo kurya, babone ibigiye gutunga umuryango, tukamakinga sure ko tugiye kugira ibyo kurya, tugiye kubona ibigiye kudutunga, hanyuma tukamenya neza ko poverty tuyishyize ku ruhande, hazasigara urugendo rukomeye rwo kwita kuri ignorance cyangwa se kwita ku bujiji dufite. Mbese ubundi ibyo kurya dufite turi kubasha turi kubitegura gute, turi kubibona dute, mbese turi kubibona ku kihe kigero, biradufasha iki? Rero nanifuje kugira ngo uyu munsi tuganire kuri iki kintu cya malnutrition cyugarije cyane ibihugu bikiri hasi, cyugarije cyane ndetse n'ibihugu biri hejuru dutekereza ko biri muri developed countries. Ariko cyane cyane munabizi ko ngende inshuti y'ino bihugu biri hasi bikeneye development, bikeneye gutera imbere. Rero nifuje kugira ngo tuganire mari mu ngenge abantu batazi what is malnutrition cyangwa se imirire mibi. Imirire mibi rero twabivuze itangirira hasi, dushobora kubura icyo kurya cyangwa se tukanabibona ari byinshi n'ubundi bikatwangiza. Ndabashimiye rero, nari nifuje kugira ngo tuganire kuri icyo kintu. Nshimira abakunzi bacu aho bari hirya no hino, bakomeje kudukurikirana, bakomeje kudutera imbaraga, bakomeje kudutera courage. Mbashimira cyane abakomeje kudushyigikira mu buryo bukomeye rwose. Nago nasoza iki kiganiro ntabashimiye abari hanze y'igihugu, abari mu gihugu imbere, dukomeje kubashimira, kandi ndetse n'abandi bakanda kuri like, bakanda kuri share kuri YouTube channel, bakatubwira ko badushyigikiye, bakadufollowinga, bagakanda kuri subscriptions. Turabashimiye cyane. Dukomeze dushyigikirane, dukomeze kuganira. Naho iki kiganiro cyo komeza tuganira ku iterambere, tuvugana ibizadufasha kugira ngo dutere imbere, tuvugana kuri aho tugeze ubu ngubu, tuharebera rimwe kugira ngo turebe ndetse naho twifuza kugera. Ibiganiro byo nakagaruka. Ndabashimiye. YouTube channel ni ya yindi, ni Gena Akimana Official. Hanyuma no kuri Twitter tuhagira communication, aho ushobora gushaka Akimana Protogene, Gena Akimana Protogene, n'ahandi henshi kuri za Instagram mugenda mutubona kuri ayo mazina. Ndabashimiye rero abakunzi bacu, mbifuriza kugira ngo abatarakora subscription bihute kuri YouTube channel bakande kukazogera, hanyuma bajye bakomeza kubona ibiganiro byacu. Ndabashimiye, muhirwe kandi mukomeze kungukirwa ndetse dushyigikirana kugira ngo twese tube achieved on development. Ndabashimiye, murakoze cyane.